Twongeye kubasuhuza abakunzi ba Karumeli TV aho muri hose, abari mu Rwanda mo hagati, abari i Burundi, Abanyarwanda bari muri diaspora hirya no hino ku migabane itandukanye, turabashuhuje kandi tubashimira uburyo mukomeje kuduha ibitekerezo byanyu, mutwereka ko turi kumwe mudukurikiye. Mwibuka gukora subscribe, mwibuka gukora kuri share ndetse n'akazogera kugira ngo dukomeze dusangire ibyiza byose Karumeli TV iba yaduteguriye. Uyu munsi rero ndagarutse kugira ngo twongere tugaruke tuganire kuri ya makosa twavuze y'urubyiruko tuzajya dukunda kuganiraho. Uyu munsi rero nanone turaganira ku makosa abiri. Turi kugenda tuganira ku makosa abiri abiri. Uyu munsi turavuga ku ikosa rindi rivuga kudahinduka, irindi rivuga gukorana imibonano mpuzabitsina n'uwo muzabana cyangwa se ugakunda kuyikorana n'abandi. Ni ayo makosa abiri rero uyu munsi tugiye kuganiraho. Nshuti bavandimwe, cyane cyane urubyiruko rudukurikiye ndetse n'abandi bakuru bakuze mudukurikiye, muhamagarire urubyiruko kumva Karumeli TV kuko twiyemeje kujya dukunda kuganira ku nyigisho z'urubyiruko, cyane cyane ku bitureba. Kandi ibyo wumvishe bitakunyuze waduhamagara, turaza gutanga nimero. Aho wumvishe bitakunyuze, aho ufite ikibazo, waduhamagara kugira ngo tubiganireho nk'urubyiruko rw'u Rwanda, kuko urubyiruko rw'u Rwanda nizo mbaraga z'igihugu, ni imbaraga z'itorero, ni imbaraga z'umuryango. Niyo mpamvu dukwiriye kuganira ku magambo yubaka urubyiruko, kuko nizo mbaraga, tuzibungabunge kugira ngo dukomeze kugira ubuzima bwiza bw'ejo hazaza. Uyu munsi rero tugiye kuganira kuri ariya makosa abiri: kudahinduka, gukorana imibonano mpuzabitsina n'uwo muzarushingana cyangwa se ukayikorana n'abandi. Gukorana imibonano mpuzabitsina n'uwo muzarushingana, abenshi bakunda kuvuga ko ari serivisi baba bahawe, abandi bakavuga ngo ni ukumvana, abandi bakavuga ngo ni ukugira ngo barebe ko ari bazima, abandi bakavuga ngo ni ukugira ngo bamenye ko bakundana, ngo ni ikimenyetso cy'uko bakundana. Ariko naje kubabwira ko ari ikosa rikomeye cyane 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 mukwiriye kwirinda, mwa rubyiruko mwe mudukurikiye. Mu by'ukuri uwo mukundana arabizi ko umukunda. Imyaka mumaranye, iminsi mumaranye, yarabibonye ko umutima wawe rwose urimo. Ariko icyo kimenyetso kindi cy'uko mushaka gukorana imibonano mpuzabitsina ntabwo ari cyo kimenyetso kigaragaza ko mukundana, kuko n'abadakundana bakorana imibonano mpuzabitsina kandi badakundana. Hari abagiye kugura, hari ba bandi babikora nk'umwuga. Ntabwo kiriya rero ari ikimenyetso kigaragaza ko abantu bakundana. Wenda nibishoboka n'ibyo bimenyetso nabyo tuzabiganiraho, nabyo birahari byinshi wareberaho ko umukunzi wawe gukunda, birahari byinshi cyane. Ariko ikimenyetso uvuga cy'uko mukwiye gukorana imibonano mpuzabitsina mbere y'uko mubana ntabwo ari ikimenyetso cy'uko mukundana. Umva rero ukuntu gukorana iyi mibonano mpuzabitsina n'uwo muzabana ari ikosa. Turabivugamo mu ncamakeya. Ikosa rya mbere ni uko iyo mukoranye imibonano mpuzabitsina n'uwo muzabana, ubwo aho mwaryamye uwo munsi bwa mbere muhita muhatakariza icyizere, muhita muhatakaza kwizerana. Uwo munsi nimba mwabikoze muhagaze, nimba mwabikoze mupfukamye cyangwa se muryamye, nimba mwabikoze mugenda, simbizi position mwabikozemo, posture mwabikozemo, ariko uwo munsi mwabikoze, uwo munsi uwo ubwo icyizere cyatakaye. Nimba mwarabikoze rero, wowe dukurikiye, ubwo icyizere mwaragitakaje, ariko birashoboka ko cyakongera kikagaruka. Nimba kandi utarabikora, wowe udukurikiye, ntuzakinishe ubikora, kuko uzaba utakaje icyizere cy'uwo mukundana, kuko nimumara kubana azumva ko iyo serivisi wamuhaye n'abandi uyibaha. Naguhamagara ngo urihe, akumva ko uri kwa runaka, azumva ko aricyo cyakujyanye. Numubona aje yinjiye mu rugo, aje yishimye, azavuga ati: "Ese uyu muntu wishimye aho ntiyabikoze?" Uzahita uvuga ati: "Ubu ntiyabikoze nka kwa kundi, ubu ntiyishimye." Wenda ko hari icyizere kizatakara, utume rero akwakira atanezerewe. Mwiyime rero, wikwemera ko mukorana iyo mibonano, mwibikora igihe cyabyo kitaragera. Oya, ndabizi biba bigoye, kuko iyo muri mu rukundo biba bigoye kwirinda, biba bigoye. Iyo mwicaye muri kuganira biba bigoye, urukundo ruba rwabakombeze, biba biruhije. Ariko mwikorana imibonano mpuzabitsina mutarabana, kuko iryo ni ikosa mudatakaza icyizere. Irindi kosa rya kabiri. ryo gukora imibonano mpuzabitsina mutarabana. Reka tuvuge ukuntu iyo ukunda gukorana imibonano mpuzabitsina n'abakobwa batandukanye, n'abagore cyangwa se abasore batandukanye cyangwa se n'abagabo, hari uzasanga n'urugero ngo yaraciye imyeyo, ngo anyara, agira ububobere, ugasanga cyangwa se afite ubundi buryo akuryamiye cyangwa se abiguhaye. Numara kugera mu rugo, uzasanga wenda uwo mugiye kubana we n'urugero ataraciye imyeyo, uzasanga wenda n'urugero atanyara nk'uko babivuga, uzasanga se n'urugero aryama nk'ubambye ku musaraba, ukagira ngo ateye imisumari. Ubwenge bwawe bugahita busubira inyuma muri hahandi wanyuze, muri ba bandi waciyemo, ba bandi bakuryamiraga neza, bakunyongera, bakuririmbira, bavuga ngo aho ngaho akoze, ngo yego chéri, tinda aho ngaho. Usanga umubanye ntabifite. Igihe muri gukorana rero imibonano mpuzabitsina n'uwo mubanye, ugasanga ibyo ngibyo waciyemo ntabifite, ubwonko buzahita bwirukanka bujye hahandi wabikoreye icya gihe, bujye muri ba bandi mwabikoranye icya gihe. Ubwenge bwawe buzahita busubirayo. Ubwo buzaba busubiyeyo, ntabwo uzishimana n'uwo muryamye, ahubwo uzamera nk'uri kwishimana na ba bandi mwajyaga mwishimana kera. Nimurangiza rero gukora iyo mibonano mpuzabitsina, nyuma yaho ntabwo uzongera kwishima, uzaba utakaje ibyishimo by'umuryango. Wigira akajagari ko gukora imibonano mpuzabitsina, wa musore udukurikiye, wa mukobwa udukurikiye, ako kajagari kirinde, ako kajagari kavemo ibyo, kuko nimba uteganya kurwubaka, nimba uteganya kuba papa, ugateganya kuba mama, ugateganya kubana n'uwo muzabana akaramata, uva mu kajagari k'ubusambanyi, va mu kajagari ko kwirirwa mu basore b'abandi n'abagabo b'abandi n'abagore b'abandi n'abakobwa. Va muri ako kajagari kwirirwa wasambanye hano, waryamye hano, ubyutse hariya. Wumva mu gihe ubikora uba wumva ari byiza, kubera ko uba uri kwiyoroshya nyine irari ry'ubusambanyi riba mu mubiri, uba uri koroshya irari ry'umubiri nyine rikubamo. Ariko mu gihe uzarwubaka, mu gihe uzaba noneho utoranijemo uwo ushimye mugiye kubana, ugasanga rero waciye muri ka kajagari kose, ka kajagari kose, ba bandi bose wagiye ucamo, bizakugora kwiyakira, bizakugora, bizakuvuna. None rero iryo kosa ryo gukora iyo mibonano, byirinde hakiri kare, bivemo hakiri kare, cyangwa se wiyakire uvuge ati: "Ninsanga nyine ari uko bimeze, nzabyakira gutyo, ariko ntabwo byari byo byiza." Icyiza ni ukurireka, icyiza ni ukureka iryo kosa ryo kwirirwa usambana aho, kwirirwa usambana hariya, kwirirwa ugenda hariya. Kandi hirya y'ejo uzavuga ngo ugiye gushaka ngo umusore ngo w'imanzi, ngo ugiye gushaka ngo umukobwa ngo w'isugi, nyamara wangije benshi. Nyamara nshatse kuvuga ngo rero ayo makosa wiyakora, wowe udukurikiye, wowe wa musore we, wa mukobwa we udukurikiye, va muri ibyo ngibyo, wikwiyonona, wikwiyangiza, kuko iyo ubikora uba wumva uri kwiyohereza ubuzima, uba wumva rwose bikuryoheye, uba wumva ari byiza, ariko hirya y'ejo bizakugora. Hirya y'ejo numara kurwubaka, ugasanga wagiye uca mu bakobwa ngo banyara, mu bagore banyara, ugasanga uwo mugiye kubana ntagira amazi, ntanyara, bizakuvuna. Ugasanga uwo mugiye kubana n'urugero ntazi kubikora nk'uwo mwabikoranaga cya gihe, bizakugora kubaka urugo. Uzarwubakana umushiha, urwubakana umutima mubi, abakugana ubashihure, abashyitsi ubashihure, umugabo umushihure, uzahorana umutima ubyimbye bitewe n'uko ibyo waciyemo ntubisanze aho ngaho, ntubibonye aho ngaho. Niyo mpamvu nkubwira, wa rubyiruko we, wa muhungu udukurikiye, wa mukobwa udukurikiye, gerageza ureke akajagari ko gukora imibonano mpuzabitsina n'uwo muzabana. Wimuhatira kuguha, wimuhatira kugusaba kugira ngo urebe ko agukunda. Ushobora kubimuhatira ejo, ukabimuhatira ejo bundi, ukabimuhatira, byageraho agacika intege, byageraho, Abanyarwanda bavuga ngo akiziritse ku muhoro gasiga kawuciye, byageraho rwose umukunzi wawe akabura ukuntu abigenza, ukabona araguhaye. Nyamara naguha uzamutakariza icyizere, ndetse nawe azagutakariza icyizere. Wimuhata kuguha rero, si cyo kimenyetso. Ikindi, wa musore we, ugasanga uwo mubanye atandukanye n'abo wagiye ucamo, wenda ntafite ububobere, bikagusaba gushakisha ububobere buvuye hanze. Ububobere buvuye hanze ni ugufata amavuta ya gikotore cyangwa vaseline, ugasiga ku gitsina cyawe, ugashyira ahabugenewe. Ibyo rero kubikora gutyo waraciye mu bandi bantu bafite ububobere byijyanamo. Bibabaza umutima, kandi iyo utigeze ubinyuramo ugira ngo bose nibwo buryo bakoresha. Iyo bigenze gutyo rero, usanga urebanye nabi n'uwo mubana, ugasanga bivanyeho ubusabane. Ubundi umuryango wubakwa n'ubumwe, ubusabane, kwihanganirana, ibintu nk'ibyo ngibyo. Iyo rero havuyeho ubusabane hagasigara ubumwe, urugo ntabwo ruryoha, umuryango ntabwo uryoha. Bivuze ngo rero icyo gihe ni nk'uko wabona umugore n'umugabo babana mu nzu, bicaye muri salo imwe, bareba televiziyo imwe, basangirira ku meza amwe, aho babyita ubumwe. Ariko igihe cy'ubusabane, igihe cyo kwegerana, cyo kugaragazanya amarangamutima, cyo kwishimana, ugasanga bwa busabane nta buhari. Kugira ngo rero wiyicire ubwo busabane, ndakwinginze kugira ngo ureke gukora kosa ryo kujya mu bandi bagore, ryo kujya mu bandi bakobwa. Ibyo bizana rero gucana inyuma kw'abashakanye, kubera ko nta busabane bugihari. Uko gucana inyuma kandi birababaza uwo mwashakanye. Aho kugira ngo guce inyuma rimwe ubimenye, yabigira ubuzima bwe bwose ntubimenye, kuko iyo utabimenye urakomeza nyine ukaba aho ngaho. Nakwinginga rero kugira ngo ureke gukora amakosa yo kujya muri izo ngeso mbi z'ubusambanyi, yo kujya muri izo ngeso mbi. Zivemo, bivemo, hunga, hunga udapfa, hunga utangiza ubuzima bwawe, ejo ugasasanga mufite icyo bita uburiri bubiri mu buriri bumwe. Uburiri bubiri mu buriri bumwe, naho ugera ugasanga umwe afite ishuka ye, undi afite ishuka ye, hagati harimo umwanya munini. Aho uwo mwanya urimo hagati uryamyemo Satani, arakongorera umugore, akongorera umugabo, ugasanga nta mahoro mufite. Ndabinginga rero kugira ngo mureke kujya mu ngeso mbi, kugira ngo tuziyubakire ejo heza kandi hanogeye umuryango twifuza. Reka tuvuge ku ikosa rya kabiri ryo kudahinduka. Kudahinduka ni ikosa ndetse rikomeye rizakwangiriza urugo. Uvuga ngo njyewe, ngo umwana w'umwega, ngo udakurwa ku ijambo, umwana w'umusinga, ngo umwana w'umusindi, ngo umwana w'umuzigaba, ngo twe ntituvugirwamo. Oya, menya ko ugiye kurwubakana n'undi nawe ushobora kuba ameze gutyo. Icara ahantu wiyakire, wihindure, uvuga ngo njyewe ngiye guhinduka, ngiye wige guhinduka. Niwiga guhinduka, ugahinduka mu buzima bwawe, ugahinduka mu mibereho yawe, kuvuga ngo ugiye sinjya mvugirwamo. Oya, hinduka, hinduka rwose. Ngo kuvugirwamo ni ubwanzwa. Oya, hinduka, imico yawe uyihindure, ko wari wenyine. Ni urugero, wari umukobwa wenyine wikodeshereza ghetto yawe, ni wowe wari ufite amategeko yose, ni wowe wamenyaga igihe utahira, ukamenya igihe uri bukore imirimo runaka, ukamenya aho uri bujye. Ntawe wagishaga inama ko ntiwari umufite, ntawe wasaga ibitekerezo kuko ntiwari umufite, ntawe wasaga baga uruhushya kubera ko ntiwari umufite. None ugiye kugira umuntu uzajya usaba uruhushya. Uzitwara ute ku muntu uzajya usaba uruhushya, wari usanzwe ugenda nta muntu usabye uruhushya? Wowe ufite urufunguzo, uragenda uko ushaka, ukagaruka uko ushaka, igihe ushaka. Icara ahantu uhinduke, wihindure, uvuge ati ngo ngiye kubana n'umuntu, ngiye kubana n'umugabo, wenda azaba ashaka ibintu ibi n'ibi, ibi n'ibi, nyamara namenyeye kwishyura inzu, menyera kurya gutya. Oya, hinduka mbere y'uko ugera mu rugo. Nuhinduka mbere y'uko ugera mu rugo, uzagerayo warahindutse. Nakubwira ngo kora iki, uzibuka ko wahindutse mbere y'uko urwubaka. Nakubwira ngo caha, uzibuka ko wahindutse mbere y'uko ugira gute, mbere y'uko urwubaka. Aho kubwiye kunyura mu byumvikaneho, uhanyure, kuko urugo ni ubwumvikane, urugo ni urwa babiri. Nujyanayo imico yawe rero, ugashaka kurwubakana kudahinduka, ugashaka kurwubakana ihanjagari, ugashaka ruzagusenyukana. Ugashaka ngo ngiyo mvuze mba mvuze, ruzagusenyukana. Nirudasenyuka, uwo mubana ntazishima. Uzajya utaha ubone ntakwakiriye, ntagaragaje amarangamutima, ntagaragaje ubwuzu. Wibaza impamvu, ni uko utahindutse mbere yo kugera mu rugo. Nawe nyine ibaze ya miterere yawe, uko uteye. Uko uteye ntabwo uzabyubakana urugo, uko uteye ntabwo uzabyubakana umuryango, uko uteye ntabwo bizakugora. Uzajya mu rugo ubone ntibakwishimiye, wibaze impamvu, kumbi ni uko uteye. Uko uteye rero byahinduka. Byahindurwa nande? Si niwe wabihindura, kuko umuntu ashobora guhitamo uko abaho. Umuntu ashobora kwicara akavuga ati: "Ngewe ngiye guhitamo ko nzabaho gutya," ukabihitamo kandi bigakunda. Izi nyigisho cyangwa se ibi biganiro ni ibikunze kureba cyane cyane urubyiruko. Nshatse kuvuga ngo wa mubyeyi we udukurikiye, wa mugabo we udukurikiye, musabe urubyiruko kujya rugufungura channel ya Karumeli TV kugira ngo bumvireho inyigisho zibareba, bumvireho amagambo abareba, bumvireho impanuro zibareba, bumvireho kugira ngo bubake urugo ruzima, kugira ngo nibagera mu rugo rwabo azahagere yarahindutse pe, hagere waroroshye, hagere waroroshye, hagere warahindutse, hagere utakirwana, hagere utakigira ya mico mibi, hagere warahindutse, hagere warahindutse rwose. Nimba ukunda kugera hariya hepfo muri kantine ukarya udushyimbo tw'100, ukarya na denjiga, ugafata na ka mukaru, gera mu rugo warahindutse. Ibiryo nibitinda kukugeraho wihangane, wiconcomerana, oya. Kandi reka nkubwire, wibuke ko umujinya urandura. Hari imico imwe n'imwe yandura. Ukoreho kudahinduka, ushobora kuzabyanduza uwo mugiye kubana nawe, yamara kubyandura ugasanga noneho mubanye ari hasi hejuru, ngaho mwarwanye, mwaconcomeranye, oya, kandi atari byo dushaka ko imiryango yubakiraho. Turashaka ko imiryango yubakira mu byishimo, mu munezero, ndetse no mu guhuza no mu biganiro byiza. Hari umuntu ubona yarasiritse, yirirwa ahekenya amenyo kubera ko ubuzima bwaramuzonze, imibereho yaramuzonze, ubupfubyi bwaramuzonze, kwirirwa mu ngo z'abandi byaramuzonze, imico yagiye akura aha n'aha, hariya warahakoze hakura imico, hariya urahakora hakura ibi, hariya urahakora hakura ibi ngibi, hariya ibyo byose urabifite bikurimo. Ntabwo ibyo byose wabyubakana urugo ngo bikunde. Hinduka, genda wicare ahantu ubwo ubwawe wihindure, wikorere deliverance, wirindira ngo runaka azayigukorera, ngo bishop runaka azayigukorera, oya. Genda wicare ahantu runaka, nimba ari mu rugo rw'aho uri, nimba watembereye ahantu runaka, wicara uvuga ngo: "Ngengeze mu myaka yo kubaka, none nkwiye guhinduka, iyi mico nkayihindura, iyi mico nkayireka, ibi ngibi nkabivamo, kugira ngo nzubake urugo ruzima, nzubake umuryango muzima." Nshuti udukurikiye, musore, iyo mico ntiwayubakana. Umva madamu, umukobwa udukurikiye, iyo mico ntiwayubakana. Uko uteye nutabihindura, iwawe hazahora intambara, iwawe hazahora induru, uko kuvugira hejuru, uko gusakuza, kurara kuri telefone, iyo mico nutayihindura bizakugora kubakana n'uwo muzabana ngo mwubakane amahoro mu buzima busanzwe, mujye muhora mwishimye. Murakoze cyane mudukurikiye. Tuba dukunda kubiganiraho kugira ngo turebe ko hirya y'ejo hazaza, nitugera mu rugo, tuzubaka urugo rw'amahoro, urugo rw'ibyishimo. Tuvuga bikeya ariko ndabizi imitima ibiri kuvugana byinshi. Twuvugana amagambo makeya ariko mu mitima yacu ndabizi ruba rusibana, kuko tuba tuzi uko duteye, tuba dukwiye kubihindura. Ibikunaniye ukagisha inama, ibikugoye ukagisha inama abantu bakuru, kandi ntukagishe inama abantu mungana, jya ugisha inama abantu bakuruta, jya ugisha inama abantu bakuruta. Ndibuka umuhungu wa Salomo yagiye kugisha inama, agisha inama urubyiruko, rumugira inama ngo yo kujya kubita abasaza, akabahata igiti, akabahoza ku nkeke. Ariko agishije inama abasaza ngo ati: "Nyamara umuhungu rwose, nutuza ukadufata neza tuzakuyoboka." Yishinga inama z'abasore rero, ubwami bwa Isirayeli bucikamo kabiri. Jya ugisha inama abantu bakuze, jya ugisha inama abantu bakuru, jya uba inshuti n'abantu bakuru, bazajya bakugira inama. Murakoze cyane, ndabakunda, ndabakunda cyane. Mwibuke gukora subscribe, mukore ku kazogera, ndetse mukore share kugira ngo dukomeze dusangire izi nyigisho, kandi muduhe ibitekerezo. Nawe ushobora kuba ufite inyunganizi, nawe duhamagare, andika uvuge ngo: "Nanjye mfite igitekerezo natanga ku rubyiruko." Ufite byinshi ufite, burya nta muntu wabura icyo yafashisha bagenzi be. Nawe urabifite byinshi rero, nawe duhamagare, nawe twandikire, uvuge ati: "Urubyiruko twabaho gutya kugira ngo ejo tuzubake ingo nziza, tuzubake umuryango muzima." Murakoze cyane rero, Imana ibahe umugisha, ndabakunda cyane, tuzasubira.